inshuti mwumva radio muri rero nababwiye mu kanya ko ngiye kwazana rwose umutumirwa cyane cyane umutumirwa nyine wanditse yabarwa wanditse nako wanditse ya nkuru nyine ku rubuga rwe kuri blog ye ira nkuru nyine amaze kubagezaho mu kanya nyine basobanura nyine uburyo ikintu cyitwa ireme ry'uburezi mu Rwanda bisa nkaho nako nagarisa nkaho bigaragara rwose ko ryasubijwe inyuma nkana rwose ubundi rero ni bwana Gaspard Musabyimana nagira ngo rwose mwije muri studio hanyuma tutangire tuganire. Bwana Gaspard Musabyimana mwiriwe neza? Komera Celestine. Mukomere murakoze rwose bwo munyumva neza reka tutangire tuganire rero. Nabonye rwose ejo ku munsi w'ejo rwose wasohoye rwose inyandiko wise halt au génocide intellectuel au Rwanda rwose iyo nyito wahezemo kwiha rwose ubwayo utatse rwose kuyigira icyo nyine duhera tuganira ubwa mbere ariko mbere kugira ngo tunaganire nagira rwose mbanze mbwire abumva radio muri Gaspard Musabyimana wari we. Gaspard Musabyimana ni umugabo w'igikwerere w'umunyarwanda nyine wavukiye mu Rwanda akaba rwose yarize ibintu binyuranye yize afite impamya ubushobozi nyine muri université nyine bita sciences de l'éducation kafitemo nyine maîtrise kwa nyine ni diplôme nyine y'ikirenga ibyo master mu cyongereza ngo bavuga akaba yibonye nyine muri na rimwe akaba yareze ibita management yiga muri université ya Pittsburgh muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba afite n'ibyo bita DSS mu byerekeye gestion d'administration et gestion publique yabonye nyine yakoreye muri Paris 1 mu Faransa ndetse kanafite ndetse na nindi mpamye njyanye mu bushobozi mu byerekeye maintenance de système informatique nizere ko nta kintu nabani bagiye rwose bwa Musabyimana waza kutwunganira niba cyo nibagiwe ariko nagira ngo abumva radio muri amenye wari we ukaba rero uretse no kuba nyine warize amashuri yose maze kuvuga wenda nandi bwongera mu kanya uri n'umwanditsi w'ibitabo ukaba waranditse igitabo cyitwa Rwanda le triomphe de la criminalité politique ni igitabo cyakorewe iriburiro na Colonel Luc Marshall ndetse warakitaba cyitwa Rwanda le mythe des mots recherche sur le concept akazu et ses corollaires warakitaba igitabo cyitwa pratique et rite sexuel au Rwanda n'ikindi cyitwa la paix et les réfugiés rwandais au Zaïre de 1996 et 1997 un génocide nié kintu cyakora iriburiro n'umuntu witwa Helmut Strizek noneho hari ikindi cyitwa vraie nature du FPR APR d'Uganda en Rwanda. Donc urumva ko rwose uretse no kuba nyine uri uwo mushakashatsi mashuri nyamaze nivuze nyine wize hejuru aho ngaho bigaragara nyine ko wandika n'ibitabo by'ubushakashatsi. Ntekeza rero ko niwe nari mu rwo rwego rwose wakoze buno bushakashatsi wa nyine wadusoreye iriya nyandiko kubyerekeranye n'uburezi mu Rwanda dore ko unafitemo nyine impamya ubushobozi y'ikirenga nyine bita masters nyine mu byerekeye nyine sciences de l'éducation mbako uvuga ibintu uzi rwose nagira ngo rwose ntangire nkubaza wahereye hehe uvuga uti halt au génocide intellectuel au Rwanda kuki iranyandiko wayihaye iyo nyito ni watewe n'ikibwana Gaspard Musabyimana? Urakoze Celestine maje no gusuza bumva radio urumuri iriya nyito halt au génocide intellectuel ni nko kuvuga nti mu Rwanda nibasigeho gupyinagaza abana mu bwenge bwabo burya genocide bavuga ko itsemba ariko nabiriya nabyo no gutsemba ubwenge muri yo nyandiko nayo nerekana ko u Rwanda rwashyizeho politike yo gusa naho rupyinagaza rutsemba ubwenge bw'abana b'abanyarwanda. Utangira rero nyine usobanura rwose ndetse kandi ukanabihera mbega ku nkuru zagisohoka mu nyamakuru byo mu Rwanda muri makeya ugahera rwose uravuga kiriya kinyamakuru cyitwa Kigali Today se aho bavuga bati rwose bati mu Rwanda abana barangiza amashuri abanza batazi gusoma kwandika no kubara. Ese icyo kintu bwana Gaspard rwose Musabyimana ubivugaho iki rwose kubona wowe wanabyize wowe wize byerekeye nyine inderabarezi wize nyine ibyo nyine sciences de l'éducation urabona ibyo bintu biterwa n'iki hano bituruka hehe bwana Gaspard mu sesenguzi bwawe? Iriya nyandiko Celestine ni ukuyifata mu mbumbe kuko nahereye koko
ku byo abategetsi bagiye babona. Urabona nk'ariya mvuga nti iriya Kigali Today yo mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka yanditse ivuga ko mu majyaruguru, mu ntara y'amajyaruguru abana 47 barangiza kwiga amashuri abanza batazi kwandika no gusoma no kubara. Noneho ukabifatanya na biriya Professeur Shyaka nawe yagiye mu kwezi kwa 8 ejo bundi rwose, ni mu kwezi kwa 8 kugitangira, ajya nawe kuno turimo rwose, kuno kwezi turimo rwose, ajya ku itariki 6 ajya hariya mu Ngororero, aravuga ati hari abana 851 bavuye mu ishuri, abo bana bagomba gusubizwa mu ishuri nta ikitaraganya. Urumva nawe ni ministre w'ubutegetsi bw'igihugu. Ntuza ministre w'intebe nawe mu kwezi kwa kabiri yari yagiye muri za Karongi, asanga mu ishuri abanyeshuri ngo babyigana ku ntebe, akashuri kangana ubusa kakaba karimo abana 124 bakicara bahekeranye babyigana badashobora kwandika kubera gukubitana inkokora. None ibyo byose nibyo byatumye mvuga ariko ikibazo cy'uburezi duhora tukivuga, ariko reka twongere tugisubiremo kuko ngira ngo bibagiye kubwira abadukurikiye ko ndi umwe mu bayobozi ba radio Inkingi. Nibyo rero ibi ngibi duhora tubisubiramo, n'amakuru dusubiramo, ariko navuze nekanyashyire no mu gifaransa n'abandi wenda batumva ikinyarwanda bajya babisoma. Ni ikibazo gikomeye cyane rero. Naho uhereye kuri kiriya cyo hejuru, n'ubwa mbere nigeze no gukora un tweet mvuga ko ari ubwa mbere numvise mu isi abana barangiza kwandika no barangiza umwaka amashuri 6 abanza batazi kwandika, batazi gusoma, batazi kubara. Ngira ngo nawe mu isi ntahandi wigeze ubyumva. Hari ahandi wabyumvise ze? Biteye ubwoba rwose, biteye ikibazo rwose. Wigira hasi rero nyine ukagerageza wenda gusesengura impamvu zaba zibitera, ndetse wenda hari umwanzuro nabonye usa uri bugereho mu kanya, wenda turogeraho mu kanya. Nabonye umwanzuro we uko ubibona, kandi wenda turareba niba koko ufite ikintu cyangwa bidafite ingiro, turaberera mu kanya. Ariko mu mpamvu zimwe ugenda nyine ugaragaza, usanga ikintu cyitwa kuba barahise bavuga bati ku itariki ya 31/12/2008 bakavuga bati mu kwa mbere 2009 mutangire mwigishe mu Cyongereza. Ibyo ngibyo ni nagahomamunwa, niryo zingiro ry'ikibazo, kuko abarimu urabona amashuri yatangiye mu Rwanda mu 1900. Usiko burya amashuri yatangiriye i Nyanza, batangiye bigisha Musinga kwandika no gusoma, ariko ntiyigeze abimenya. Nabonye ahantu yanditse izina rye wasangaga ari icyakora we yarageragezaga, yarushaga abana b'ubu ngubu. Ariko icyo nshaka kubwira, ntabwo wafata abarimu 99% batigeze biga icyongereza ngo n'uwakize yarazi gakeya wenda nk'icyo natwe twagiye twiga mu mashuri, ariko ukavuga ngo ejo buri muntu wese agomba kwigisha mu Cyongereza. Icyo gihe rero abarimu baragiye baricara baravuga bati nagahomamunwa, kuko babahaye amastage, amahugurwa y'ibyumweru nka 2 cyangwa 3, bati mujye kwigisha. Ibyo ntabwo ushobora kumenya ururimi rwo kwigishamo mu byumweru 2 cyangwa 3. Ni ukuvuga rero ko abarimu bageze mu ishuri igitsure kibagwaho bati utigisha mu Cyongereza n'akazi ke. Umwarimu aho kugira ngo bumva arasakuza mu Kinyarwanda akicara mu ishuri n'abanyeshuri bagatumbirana bakicecekera. Noneho baceceka, urumva umwana yaratahaga umwaka ugashira ugataha, mu wa mbere nuko, mu wa kabiri nuko, mu wa gatatu nuko, bagataha nyine ntacyo bazi, nguko uko bagera muri mu mwaka wa gatandatu batazi kwandika no gusoma. Ariko iyo ni impamvu imwe, ngira ngo hari indi mpamvu nashyizemo. Niyo rwose njye wongereho n'ubundi. Impamvu ya kabiri rwose ikintu cyitwa ubucucike mu ishuri. Ubucucike rwose nacyo wayigarutse rwose, nawe wenda wagira icyo yitubwiraho nayo. Ubwo rero kubera ibyo ngibyo hari n'ubucucike mu ishuri. Ngira ngo nyine nakubwiye ko Dr. Edouard Ngirente yagiye mu ishuri hariya muri za ntuza yagiye Karongi, asanga ngo mu ishuri umwarimu aba afite abanyeshuri 90 mu gitondo, nyuma ya saa sita akaba afite nanone 90, ndetse rimwe na rimwe muri sogonderi aho bagiye ugasanga bari 124. Urumva ngewe wumvise ko nizi ibyo kwigisha. Ntabwo wajya mu ishuri rifite 5 kuri 5 cyangwa 4 kuri 4 ngo ushyiremo abana 90 n'ubundi baba babyigana, ngo uvuge ngo abo bana uzabigisha nko kwiga igihekane cyangwa kwiga inyuguti ya M.
inyuguti ya ma kugira ngo yandike wereka abandi utagakoni barakamanura bakakazamura bakakamanura bakakazamura noneho ukavuga uti ngaho mwabana mwe nimubyandike ku rubaho rwanyu ukagenda unyura mu ntebe ureba ko abana bose bashoboye kwandika iyo nyuguti ni ukuvuga rero ko iyo ufite abana 90 babyigana mwarimu adafite n'ahanyura hagati y'intebe ntabwo bishoboka arabyihorera noneho ukagomba kubibigisha mu cyongereza urumva hakubitiraho ibyo byo kuba babyigana hagakubitiraho ko ari benshi byose bikaba izindi ngorane za mwarimu n'ubundi akavuga ataha ntakanga rutenderi reka mbyihorere ngiki kibazo kirimo mu gifaransa babyita individualisation abana 90 ntabwo ushobora kugenda we individualiza donc no kuvuga kugenda ureba buri mwana niba koko ikintu bamwigisha yashoboye kucyandika kuko kwandika ni nko gushushanya ugomba kujya kureba ko gashushanyo k'inyuguti ya ma niba yagakoze neza noneho niba yagakoze neza kandi nabwo ugomba kubimuvugisha mu cyongereza icyo cyongereza ntubukizi n'umwana ntacyazi urumva rero n'amashuri y'ibiragi niyo mpamvu wumva ngo basohokamo ntacyo batazi kwandika no gusoma donc urumva ko muri make hari asa nkaho hariho sinzi wenda ndimo kubyumva neza hariho bariyeri ebyiri nabuze iyo bariyeri ya mbere bariyeri y'ururimi ubwayo nabyo ubwabyo donc ugiye kubyigishamo noneho hajemo n'iyo bariyeri ya kabiri wenda tuvuga ikinyarwanda twita imbogamizi ya mbere ikomeye cyane iko zimeze nk'ari ntarengwa y'ururimi arimo kwigishamo noneho hajemo n'iyo mbogamizi ya kabiri niyo zo kuba arimo kwigisha mu kinyarwanda atari kushobora n'ubundi kurenga y'ubushije bw'amashuri nabyo numva rwose bize no bizambye bazo kurushaho sinzi niba nyumva kimwe nawe hoya nibyo kandi nakubwiye ko ari ibibazo by'impurirane ni ibibazo by'impurirane by'azambijuri zihari yewe ubwo rero nagira ngo tubare kwindi impamvu nayo garutseho nayo rwose nayo itoroshye ikintu wishe la clochardisation de l'enseignant rwose nabashobora ko gufata umwarimu ukamuhindura amayibobo muri makeya rwose ukamuhindura amayibobo ukamupyinagaza no kumuhindura amayibobo nibyo kuko clochard ni mayibobo ni ukuvuga mayibobo burya wabonye mu mujyi mayibobo agira atya akitemberera mu mujyi inkweto ze zaracitse yambaye ikabutura ipfumutse wamunagira umugati hasi akiruka akawusama mwarimu niko ameze nawe yabaye mayibobo nibyo ni wabibonye neza njye nani navuze ngo ni ukumupyinagaza ariko ni mayibobo nibyo kuko burya mayibobo nawe baramupyinagaje biba byararangiye ibyo rero nabivuze kubera iki ko bamuhinduye mayibobo mwarimu yari afite umushahara w'ibihumbi 40 vuba ngaha bamwongeraho ibindi 4 biba 44 naravuze nti katubigire ibihumbi 50 mwarimu mu Rwanda bamwitaga kweto icyo kibazo nakibajije abarimu bo mu Rwanda nigeze kubaza muri bira bya radio inkingi nabajije abarimu batatu bo muri za province mu ntara zitandukanye barambwiye bati batwitaga kweto nibyo kubera ko inkweto zacu zarapfumutse bati zapfumutse kubera iki barambwira bati urukweto rushya kandi rwo hasi rumwe rwa ibyo bise badogame urukweto mbese rutagezweho rugura 15,000 barambwira bati pantaro nayo igura 15,000 ubwo ni 30,000 bati shati ni 8,000 urumva ni 38 bakavuga batese ibihumbi 40 n'ibihumbi 50 wabikuramo ayo mafaranga ukazarya iki abantu ukazabarihira ishuri igihe ki hari n'umudamu wari urimo wambwiye ati ngiye nkodesha ishambure y'ibihumbi 15 mbese barambwiye bati ntabwo turiho noneho rero impamvu ivuga ko mwarimu wamupyinagaje hari n'indi ibikindi nashyizemo barambwiye bati hano bavuga icyayi cya mwarimu nese icyayi cya mwarimu ni iki bati icyayi cya mwarimu ni icyayi kitagira isukari batigiye ahantu ugashaka icyayi cya macyo uravuga ngo ni mu cya mwarimu ni ukuvuga ko icyayi cya mwarimu kubera ko adashobora kugura isukari nyine kubera ko nta mushahara agira baragenda bakavuga bati mwarimu ni umucyayi nka kiriya urumva mwarimu ndi gakweto mwarimu anywa icyayi hari icyayi cya mwarimu mbese bagiye bamuhimba amazina amufobya ameze nabi cyane muri ibyo rero noneho nerekanye ko harimo n'ibintu by'agahimano kuko mwarimu niba afite diplome wenda yarangije amashuri 6 yisumbuye uwo barangije hamwe akajya nko kuba executive afite ibihumbi bye 150 bikeye urumva ko bamukubye gatatu kandi bararangije amashuri amwe noneho wabonye ko FPR igira ikigafata umuntu w'umwarimu ikavuga ngo bamugize depite bimwe bafata abadepite wabonye ko harimo systeme de cooptation abadepite bafata batarato cyangwa se niyo yatoye FPR kamwamamaza kubera ko wabonye ko FPR niyo yiciga kizahariya ikamamaza mwarimu aragenda akaba depite bakamuha 2,000,000 n'amafaranga 500 by'umushahara ariko ibyo ngibyo ntabwo wenda se nawe ngiye cyo kubishyiramo se wari uzi ko depite bamuha izo 2,000,000 n'ibihumbi 500 bakamuha n'ibihumbi 150 by'itumanaho
byo kugira ngo akoreshe telefoni akoresha interineti 150 urumva n'ubundi ni ukuvuga ko depite impande y'izo miliyoni bamuha bamwongeraho inshuro 3 umushahara wa mwarimu ku bintu byo gutelefona urumva ibyo bintu bishoboka noneho rero bakamuha amafaranga yo kugura imodoka bakamuha inzu mwarimu urumva ayo mafaranga ya depite bayagabanyije bakahaho mwarimu byatwara iki koko ibyo rero nibyo mvuga nti mwarimu bamugize mayibobo bamwima umushahara bamugira mayibobo mbese batamuzamura ngo berekane ko nawe ari umuntu urumva bagize batya bati nta cyongereza uzigumaho nta mushahara uzabona urumva ibintu byose nibyo wenda turi bugeraho wa mugani nerekanye ko ari ibintu bigomba kuba byaragenderewe Celestin ariko nako kantu kandi uvuze kerekeranye n'imishahara iteye ubwoba nyine y'abo bantu bo mu nzego zinyuranye wenda hano ku rumwe twese ko rwose ikiganiro kihariye cyo kugaragaza icyo gihe bari bazamuye imishahara yabo guhera ku perezida wa repubulika kuza kujyana ku badepite n'abaminisitiri n'abantu nyine b'abayobozi mu nzego zo hejuru na ba meya na bose bigaragaza ko kuko iriya mishahara twebwe twasanga gisa nk'aho ari ikintu kiza nka ruswa corruption rwose uvuga uti ngiye gufata zino nzego zo hejuru ifata ibyemezo zose nzigure mu by'ukuri nzaho amafaranga noneho zigiye zifata ibyemezo nge nshaka uko mbishaka n'ukuntu bigomba kugenda uretse ko buriya hari muri kindi kintu nakita effet pervers yabyo mu kanya navuze tukamuha imodoka hari igihe usanga iyo bamaze kumushyira k'uwo mwanya nka minisitiri cyangwa se depite wari senateri mu Rwanda mu byerekeye amatora hagati y'Ikose y'Udusodeko ingwa ya Sena iyo umaze kuba nyine gutorwa bahita bakoburija kugura ibintu no baguhatira kugura ibintu imodoka imeze gutya kandi rwose ari imyenda kuko ngo byagaragaye ko ari igihe iyo uvuyeho rwose ahubwo usanga ugiye mu butindi buteye ubwoba ariko nagira ngo ari ikintu cyitwa iyo mishahara babaha iteye ubwoba nge iyo mvuze ko isaba kubisa nka ruswa babaha wowe wibona uteye bwana Gaspard Musabyimana ibyo uvuga nibyo kuko wabonye ko mu bantu bafite imishahara minini abadepite barimo ukuvuga ko abadepite yego abenshi bana ba FPR ariko ni no kwigwizaho ni ukugira ngo nyine bajye batora amategeko perezida wa repubulika navuga ati mutora itegeko rimeze gutya itegeko ry'ingengabitekerezo bagahita baritora wabonye nk'itegeko ry'ingengabitekerezo burya ni itegeko naryo abadepite bafashe ariko ni itegeko ryakorewe abahutu kugira ngo babapyinagaze ni ukuvuga ko umuntu arakureba ati atufite ingengabitekerezo sha bakagukubita imyaka 19 iryo tegeko ni itegeko riteye ubwoba ariko abo badepite batagira ruswa wenda hari kuvamo umuvuga ati ariko iryo tegeko kumanza rwose rikocamye ko ririmo rirenganya abantu ariko nta wabivuga nta warivuga afite injya mu kanwa iryo ni urwo n'urugero ngo haye ariko hari n'andi mategeko ameze gutyo nk'amategeko reka ngo iri ni itegeko Celestin uzi amategeko yambura abantu imitungo yabo baravuga ngo umuntu wese utari mu Rwanda ngo umutungo we ngo ugiye mu maboko ya leta kubera iki se umuntu se ategetswe kuba mu Rwanda niba uri umunyarwanda ntuture mu Rwanda warabibonye ntuzamaze guhunga uriya Rujugiro ibintu byo byose babiteje cyamunara uzareba abantu bose bari hanze amazu yabo barayatwaye ngo kubera ko bari hanze ngo yarahunze ngo rone imiti ariko urumva ni itegeko nk'iryo ngiryo abadepite bakaritora kandi ikibazo rero bafite abadepite niyo mpamvu mvuga nti inkoni kubise mu kiyabu yirenze urugo none se depite ko harimo nabo abadepite bagiraho bagahunga cyangwa bakagira bate niyo mpamvu bagomba kujya bicira bakibaza batari ko ibi bintu twebwe nibitubaho tuzabagira rute ngira ngo ikintu bagomba kujya bibaza urakoze rwose bwana Gaspard reka tugere ku yindi ngingo uvuga ikintu cyitwa les effets du contrat les effets nyanakongeramo pervers les effets pervers du contrat de performance ariko sinjye guhumbira niyo wari buzi uti les effets du contrat de performance ni kuvuga ingaruka zo kuvuga ko hari umubare w'abanyeshuri batsinda bagomba kugeraho byanga binoga icyo nacyo ni ikintu rwose ndagira ngo ugire ikintu ubwira abumva radio Urumuri uko ikintu giteye icyo kintu cyo kumva ko ngo ugomba kugaragaza umubare ungana gutya abanyeshuri bagomba kwimuka byanga binoga yani ibiti imihigo ahubwo nakubwire ko ejo bundi imihigo ejo bundi ngabonye ko babaye nk'abo basa nk'abayimuye kubera iki hari amasohoke ira article muri Financial Times ivuga ko mu Rwanda batekinika noneho barangira bati ibintu by'imihigo mubuza gose mugatekinika kandi bitarazamutse iki kintu cyo guhiga ngo nzimura abana n'abanje kandi utabigera bakakugeraho ingaruka byo ubibona ute bwana Musabyimana Gaspard si ibyo nkubwira si ibintu byo mu Rwanda byose nge nabonye ari umuderi yo kuvuga ngo twahize ngo nzimura abana 90% ndakubwira ko muri kiriya kiganiro nagiranye n'abari bo mu Rwanda barambwiye bati bira by'imihigo tuvuga ko tuzatsindisha abana noneho tukagira dutya
abana tukabigisha interuro imwe yo kuvuga ngo good morning teacher, icyo ni icyongereza. Good morning teacher, wiriwe mwarimu, wagize ute, ako gateruro ngo bakagasubiramo, noneho ikizame cyazagera mwarimu akavuga ati harya icyongereza twize cyitwa ngo ikisha, bati good morning teacher 10 ku 10, bati good morning teacher 10 ku 10, noneho abanyeshuri bose bakimuka ariko ntacyo bazi. Nakubwiye ko babicaranye na mwarimu bameze nk'ibiragi kubera ko nta rurimi bazi. Ubwo rero iyo mihigo akaba arayesheje, akavuga ati umwanya wanjye nibura umwaka utaha nzongera asubire kwigisha. Nanditsemo ko mu bihumbi 2011 hari abarimu barenze 20 birukanye kubera ngo ko batejeje imihigo. Kwese imihigo rero ubu ngubu nabyo byabaye indi business, kugira ngo umuntu agumane umwanya we, agira rya akavuga ati mwa banyeshuri mwe. Hari naho babemerera gukopera, bakavuga bati umwarimu akababwira ati yaba ari gusurvey ikizami akababererekera kugira ngo kunde batirishe babwirane, umwe abwira undi ati shati 2 na 2 guteranya na 2 ni 4 ntabwo ari 3, kubera ko abenshi baba batabizi. Hari inyandiko y'umuntu witwa Albert Baudouin Twizeyimana yigeze gusohoka mu kinyamakuru cyitwa Sophia Grand Lac. Niho nigeze gusoma biriya bintu bya mbere bya les effets pervers du contrat de performance nk'uko bivuga. Avuga ati ibintu byo kwesa imihigo byazambije uburezi. Nuko nagiye kuyireba nsanga barayikuyeho, ariko biracyariho kuko nabo barimo bambwiye ko icyo kintu cy'imihigo rwose cyabazambije, ko bababaza kwesa imihigo kandi batazi kwigisha, nta kibaye bigisha, ariko bakayesa bigakunda. Nibyo rero byo gutekinika biriya Financial Times yavuze rega, nibyo nuko nyine bageraho bakajyaho bagahakana ibintu byose, ariko ntabwo wahakana ibintu bigaragara. Nagira ngo tugere ikindi kintu wise rwose, uburezi busa nkaho busumbanya abantu. Nabyitanga iki mu Kinyarwanda, un enseignement à deux vitesses, ni kuvuga usanga hari uburezi bumwe bugenewe bamwe n'ubundi bugenewe abandi. Ibyo twe tuvuze hano mu kanya tuvuze hejuru turondora byose, ugasanga hari abantu bigenewe, ariko mu gihe hari abandi ahubwo bafite ukuntu bibogeka ku ruhande, bakabona ireme ry'uburezi rihamye byuzuye, ndetse ubona rwose rinatuma bagera no mu university akomeye cyane n'ahangahe bamaze kwikwangiza amashuri yisumbuye n'iki byose. Icyo rwose nacyo nagira ngo ngire ikintu cyutubwiraho mbere kugira ngo tugere ku mwanzo w'ikiganiro cyacu, kandi tubarebe n'ikindi kintu kibazo cya nyuma nshaka kubaza. Ariko ikintu kitwa un enseignement de vitesse wavuze rwose nacyo nagira ngo ukiri ikintu kibwiraho ku bari mu kumva radio muri kano kanya, bwana Gaspard Musabyimana. Biriya bibazo byose biri mu burezi ubisanga mu giturage, aho ahiga mwene ngofero bita mwene ngofero. Mu mujyi abana benshi bafite base bifite bagiye bashinga amashuri akomeye cyane, afite abarimu rwose bize bigisha mu Cyongereza, bakigisha Igifaransa, bakigisha mbese bakiga nk'uko bigomba. Umwana akagera mu wa gatandatu azi kwandika, azi gusoma, avuga Igifaransa, avuga Icyongereza, noneho akagenda mu mashuri yisumbuye akiga Icyongereza, akiga shima, mbese akaba ari umunyeshuri koko nyawe. Noneho rero wumve aho bitera ingorane igihe cyo kujya muri universite mu Rwanda icyo kora bazi gutekinika, baravuga bati kugira ngo twerekane ko ntawe turenganije tugiye gutanga ikizami cyo kujya muri university. Urumva niba haje amaburuse yo kujya muri Amerika, na za ambasade niko zibigenza, ziravuga ziti mutazagira uwo murenganya, tugiye gutanga ikizami. Ariko kubera ko babazi ko abana babo bize muri ayo mashuri bashinze y'impande, baba babizi, abana baragenda bakabitsinda, ugasanga aribo bonyine batsinze wa mwene ngofero nta numwe. Ubu rero no kuvuga ko abana biga muri zira za university za Cambridge, za Massachusetts, hepfo ngiyo n'abana za Harvard, n'abana bize muri ayo mashuri nyine yashinzwe n'abantu babikorera ku giti cyabo kugira ngo bigishe abana babo. No kuvuga ko nta mwana w'umukene wigeze arenga aho ngaho. Abana b'abakene ntibe umvise ko reba nk'agace kangura rukumva harimo abana 1800 bataye ishuri, none se urumva harasigaye inde mu ishuri Celestin? Urumva ko 1800 ni benshi. Ndetse nigeze no kureba mu mibare, hari arahandi nabonye bavuyemo ari 3000 bo barataye ishuri ngo bakajya kuragira inyoni mu muceri, cyane cyane nepfira muri za Rusizi. Abandi 3000 bakava mu ishuri kubera ko burya wenda nabyo tuzabivugaho cyangwa na mwarabivuze, kubera inzara. Abanyeshuri ntabwo barya. Umwana agera ku ishuri akavuga ati sinaraye ndiye, noneho mwarimu akavuga reka dare na gake yigishije umwana akavuga ati
naraye ntariye none ndongera ngere saa sita ntariye noneho ngo no ku ishuri ibiryo batanga nabyo biba bishaka amafaranga abandi bakarya umwana ari kureba avuga ati nta mafaranga urumva n'ibintu noneho ejo ntazagaruke ejo akavuga ati ndemera njye kurinda inyoni nirwemo inyoni nyirukankana ngira nte noneho agataha wenda bakamuha nk'igitumbuwa cyo kurya akavuga ati ibingibi biruta kujya mu ishuri ntugire ngo ni ikindi kibakura mu ishuri ni inzara nayo mu Rwanda uziko bakomeje kuyihakana nabyo ni ikibazo ni muri rya tekinika wenda nabyo twazabigeraho ariko ibibazo byo mu Rwanda n'urusobe iyo nzara ituma abana batiga abana bajya kwiga inzara ikabica bakavamo n'abagumyemo ntibagire icyo biga mbese urumva n'ibibazo by'urusobe ariko nyine ku buryo batekinika iyo ubajije umuzungu yaravuga ati mbega igihugu ati mbega igihugu ariko nyine nta ibyo byose ntiyabibona kubera ko aragenda kuko Kigali cyakora irasukuye ndetse n'iriya migi yose ya Ruhengeri umvise kubaka y'amahoteli ihoteli imwe kuyiraramo 700 amadolari 700 nawe n'abantu bararama baribo hano niyo hoteli ya ifite inyenyeri 5 biri muri mu bahero 300 ntabwo yagezemo mbese urumva ne ibibazo by'uruhurirane bitereye aho ngaho iriya rero buriya burezi bugenda ukubiri hari uburezi bugenewe abo bana ba mucunshu n'uburezi bugenewe abana b'indobanure no kuvuga ko umwana wa officier wa fande ariga ejo nagira azaba avuye kwiga muri university azazaba mu mwanya umwana wa ministre ariga ejo naza bazamuha umwanya wenda nawe ministre yaba directeur general no kuvuga rero ko nanditse ngo hazaba icyo bita reproduction sociale no kuvuga ko umwana w'umukene ubu ngubu uri mu giturage isata afite icyo amugaburira nawe ntazabona icyo agaburira umwana we namugira kubera ko ntabwo azaba yarenze aho ngaho umwana wa fandi uzagenda akajya gukorera leta akaba directeur general ni uzongera akagira umwana akaba directeur general cyangwa se n'ubundi akiga akajya kuba mu ishuri rya gisirikare akaba fandi no kuvuga mbese nicyo bita reproduction sociale no kuvuga bati umuntu naguma hari ntazagira urenga aho ngaho nibyo rero mu Rwanda bakoze ubu ngubu nibyo bihari Celestin urakoze rwose bisobanuye neza nagira ngo none tugaruke tuze nk'abagaruka aho twatangiriye uvuga uti halte au génocide intellectuel au Rwanda cyane ariko naho kantu uvuze mu kanya uvuga uti biragaragara ko ikirimo gitegurwa kirimo gukorwa rwose ari ukugira ngo abari hungu ku buyobozi mu myaka iri imbere abari bazakumaho nyine n'ubundi ngo bayobora kuko nyine bazabisigira abana babo bo bazaba banabishoboye koko bakazaba barabyize bafite ubushobozi n'ubumenyi abari babyize mu gihe nyine bari abarubanda kwa gisekanye rwo hasi rwo narwo nyine uzaguma nyine rukabyara abana nyine babakene babatindi nyine bazahora nyine bayoboka abo bari kutegetse nyine icyo kintu kitwa iki kintu twa genocide intellectuel rwose nagira ngo wongere use nkaho tugisoreza aho nyine dusobanurira uko kuntu urimo kubihuza ukuntu birimo gutegurwa ku buryo wenda ari kwibona wowe uko bigaragara ko abantu nyine bamwe bazagenda bapfa ari injiji mu gihe abandi bazagenda nyine bakomeza baje kurushaho ugasanga mu by'ukuri abantu bazapfa mu bwenge mu by'ukuri rwose nako bazakorerwa itsemba bwoko byo mu rw'ubwenge rwose ko nagira ngo turangize ugasobanura ko n'abanye n'umwanzuro bavuze uti les observateurs les plus avertis sont d'avis qu'en scrutant les causes de cette situation dans laquelle se trouve l'enseignement l'on s'aperçoit qu'il s'agit d'une politique délibérée dont la clique au pouvoir au Rwanda depuis juillet 1994 alors quand on voit ko ugaragara ko ngo ari politique yagenderewe yateguwe bavuga ko genocide kugira ngo ibeyo nuko iba yateguwe yagenderewe igihe nacyo rwose nagira ngo ugire ikintu kitubwiraho rwose turasoza ikiganiro cyacu rwose nagushimira ko rwose ariko se Celestin bitagendererwa wowe waba uri umuyobozi ukabyuka ukavuga uti ntegetse ko ejo abantu bazigisha mu rurimi batazi ni ikibazo ni ukuvuga ko uba ufite inyuma yawe Victoire niwe njya telefone akabwira ngo barajya bamubwira ngo afite ngo ideology behind n'ubundi iyo ushyizeho ikintu nk'icyo ufite ideology behind ufite ikintu inyuma yawe uvuga uti ewana kabisa ndabumvisha bari abantu bo mu giturage kandi warangiza ukajya kuzana umwarimu w'Ubuganda uvuga icyongereza cyangwa ukazana n'uwo mu Faransa uvuga icyongereza bakigisha abandi bana abandi ukavuga uti mwebwe nta ruri muzumva ntaki mbese ni nko kuvuga bati mwicara aho ngaho mwebwe niko kazi kanyu noneho reba kubaka ibyumba by'amashuri kugira ngo abana bajye mu ishuri ari 124 se ntabwo wabonye ko muri ya kinyamakuru cya Kigali Today abana bicara kwibuye umwana akaza yikoreye ibuye yavuye mu rugo ibuye ryiringa n'umusozi akarishingaho kugira ngo aryicareho yataha kongera akaritahana kubera ko bari mwiba
kubera ko aba ari ryiza wenda cyangwa isi yararibajije neza. Noneho ntuza nabonye muri iki kinyamakuru bandika ko kugira ngo bitabaremerera benshi bazana ibidomoro, ikidomoro akaba yicaraho, akaba aricyo yicaraho. Hari indi nkuru nigeze kuko tujya tuvuga amakuru buri cyumweru, ni muri za Gakenke, abana ntibagiraga urubaho rwo kwandikaho, noneho base akagenda akabaza ikibaho ingiga y'igiti akayikojonjora. Urabona gukojonjora icyo ari cyo? Ndabibona akakibaza n'umuhoro akagikojonjora akakinganisha n'urubaho, none agaho umwana ati genda ujye kwandika. Ikintu gikojonjoye ntabwo wacyandikaho ngo bizafate, urabona kiba gifite ibyo bita desasperite, kiba kitaringaniye, wandika kitanoze rwose, kitanoze, noneho wakandikaho n'icaki, inyuguti imwe igacika indi niyo mpamvu n'abana batamenya kwandika no gusoma. Mbese ibibazo biri mu Rwanda ni byinshi cyane, urumva n'ibyo ngibyo. Mbese mu giturage ni ukuvuga ko umwana w'umukene baramudindije, noneho kubitiraho ko banagwingiye, bagwingiye ku mubiri, bagwingira no mu bwenge. None se urumva koko atari itsemba bwoko, niba ari itsemba bwoko, niba ari itsemba bwenge, ni itsemba bwenge riteye ubwoba. Kuko kandi byarashobokaga. Impamvu byashobokaga nuko ngira ngo ejo numvise ninde wavugaga, urabona nk'ubu baherutse gutaha Kigali Arena, ikintu cyitwa Kigali Arena cyatwaye miliyari ngira ngo 60 miliyari 60. Kigali Arena ni ahantu bazakinira basket, ntabwo ari ikintu cyihutirwa. Miliyari 60 zashobora kubaka amashuri ageze kuri 200. Noneho ririya cucika ry'amashuri rikavaho. Miliyari 70 zashobora kwigisha abarimu, zikabigisha icyongereza bakakimenya. Bashoboraga, urumva bashobora gukora ibintu byinshi cyane, ariko bakavuga bati tugiye gukora ikintu cya basket. Bakavuga ejo bundi nanone mu yandi mezi bari batashye iya hoteli yo mu Ruhengeri, nayo yaguze miliyari ntazo kuzingana. Ibyo byose ni urumva baravuga bati abo ngabo ntitubishingiye, nibashaka bapfe bapfuke, ariko turashaka ibintu by'umuderi, duseruke batubone. Naho ibyo ibindi yarabirangije. Noneho rero hari na cya kindi cyo kuvuga ngo tuzagundira ubutegetsi. Nta kuntu wagundira ubutegetsi udakoresheje buriya bwenge bwo kugira ngo abantu ubacupize mu bwenge, ubakorere iyozabwonko, ubakorere iyicarubozo ry'ubwenge. Ni ukuvuga ko umuntu uzasimbura bariya bantu ni umuntu wabo. Ni ukuvuga rero ko nibwo buryo bwonyine bwo kugira ngo bagumane ubutegetsi, nta muntu ubateye amahane. Ni ukuvuga rero ko abana bamwe barimo barakorerwa rwose jenoside y'ubwenge, abandi barimo babategura kuzategeka abo bantu. Noneho rero ikindi utazi Celestine, nuko umuntu nkuriya bakoreye jenoside y'ubwenge ntashobora no gutera amahane. Yatera amahane sahereye, ntazamenya gusoma itegeko bimurenganya cyangwa rimurenganura, ntazashobora gusoma ikintu ngo akore icyo bita revendication. Ni ukuvuga mbese ko ibintu byaragenderewe. Imyaka imaze kuba 20, mu myaka 70 n'abantu bose bazasigara ari inka zabira, bazajya baza bakabayobora nk'inka bagakubita bati mugire mutya. Mbese nkuko n'ubu byaratangiye, wonye ko bazaba tubajya mwese muhimuka ahangaha tugiye kwashyira umudugudu w'icyitegererezo, abaturage bakiruka. Nta n'umwe ubu ngubu ushobora kuvuga tese yarya amategeko avuga ngo iki, ntazi kuyasomana. Mbese urumva icyo kintu cyo kuvuga ko ari jenoside intellectuelle n'ibyana nabyo byose barabiteguye no kugira ngo bazagume ku butegetsi, kandi ntawe ubateraho amahane. Bwana Gaspard rwose ndabashimiye rwose cyane cyane ko nzi ko muzumwe nafite gahunda ndende rwose, mukora rwose mutuboneye no matemi cyangwa tuganire kuri radio Urumuri. Ndagushimiye rwose kuko wenda ku kantu urangirijeho mvuga ntibinumvikana kuntu ira gahunda imaze imyaka 10, umva byatangiye muri 2009 bikaba imyaka 10 ishize nta mwarimu n'umuntu ashobora kuvuga ku cyongereza. None se kuki yatigeze hakira gahunda ituma nabo tuvuze ndi nyingo nyine gusa icyongereza, hari abarimu bashobora kuvuga bati nabaze imyaka 10 dushobora kwanye twarafanye nyine guforma abanyeshuri nyiramba abanyeshuri bashobora kwigisha mu cyongereza, noneho ngo babe bariho bakize. Kusikora n'ubu ngubu nta kibazo gihari mukanya, ndetse n'inkundira nari mfite undi mutumirwa nze guhamagara mukanya uri mu Bugande cyangwa uri mu Rwanda, barangije segonderi kugira ngo batubwire ko barangije ubundi rwose batubwira ko batazi gusoma icyongereza, batazi icyongereza, batazi n'igifaransa. Nuko baza ati no akarangiza na segonderi ubwayo nta cyazi muri make, kandi umva ko hashe imyaka 10 yose, ariko ntabwo imyaka 10 bayikoresheje kugira ngo nazo bategura abarimu bazaba bashoboye kwigisha icyongereza rwose kugira ubusanzwe rwose. Ni ikintu gikomeye cyane rwose Bwana Gaspard Musabyimana. Oya, gahunda yabiri kugenda neza, barayiteguye neza.
murakoze rwose bwana Gaspard rwose kandi nkurekure rwose utaha rwose kandi rwose uri rwose radio urumuri urisanzuye rwose ushatse tuero bienvenue ko bavuga kuri mu gifaransa rwose ni kare kuri radio urumuri rwose ibitekerezo rwose nkunda kurikira rwose yandiko zawe wandika utuntu rwose wandika ndadukurikira rwose kugira ngo n'ubutaha dushoboye bana kubitabaza kugira ngo dusobanure mu kinyarwanda ibyo banditse mu gifaransa no byinshi bandika mu gifaransa rwose bwaba rwose twemere kuzajya uza kudufasha twatugushimiye rwose bwana Gaspard Musajimana ngaho namwe murakoze nakoze umugoroba mwiza.